Iyo nakubwiye mwa bagabo mwe umushinjacyaha ruri hano ndakubwiza ukuri uru rubanza yari yarusomye yariye yanyweye kubye isaguruka yavuga ati aba baburanye nibongera agenda guteza akaduruvayi ndamuko ushaka kubindisha nibongera guteza akaduruvayi cyangwa se kutubahiriza guceceka mu rukiko muhita mubasohora hafu udatinya mugenda jean barabona udatinya uje cyangwa ati muhita mubasohora nibatongera kubahiriza amahame yo guceceka ahangaha mu rubanza ataha amategeko akurikizwa ubushinjacyaha buti Jean Paul ntakwiye kwitwaza ko atazi amategeko cyangwa kwitwaza ko arwaye ngo akomeze gukora ibi ngibi rero Jean Paul yishe protection cyangwa yishe ubwirinzi bw'umutangabuhamya bati ntitwumve metere aho ashingira avuga ko abatangabuhamya batahohotewe ati bwana metere Ibambe Jean Paul ishyire mu mwana wa Mutesi Jolly cyangwa w'abandi ndamutse njyewe umushinjacyaha nkwise ko uri mafia ntiwambe turi igipfunsi nk'icya Francis Ngannou niba umuntu avuzwe mu rubanza nk'umuntu ushinja mu rubanza Jean Paul yamushakagaho amakuru so umunyamategeko akumva ko nta mpamvu zatuma akekwaho icyo cyaha kuko tuvuga urugero niba njyewe Pion Kasuez ndi kuburana hanyuma uwitwa Bapfakurera akavuga ko ari we wanshinjije Jean Paul yagenda akagira Bapfakurera akamubwira ati uko gushinja Pion Kasuez wabikuye he bla bla byagenze uku nguku uku nuku hanyuma Jean Paul nawe nk'umunyamakuru akaza agatangaza ibyo ngibyo yumvise bivuze ko nta gihuha yigeze atangaza ahubwo ibyo yatangazaga ibyo yagendaga akura mu batangabuhamya ndetse no mu manza ati ikindi kandi ngo Jean Paul yavuze kode z'abatangabuhamya kandi hari aho kode zagiye zivuzwa zivurwa nyine n'amazina yabo ikindi kandi hari ba nyima kode bagiye ubwabo bazitangariza ndaza kugera Jean Paul kandi yavuze kuri icyo ngicyo aho ndacyari mu karwa ka Ibambe Jean Paul uvuga ngo umva Pion ni ko umva ko umuntu akarwa uvuga ngo nagiye mu karwa ka Ibambe Jean Paul ndi kuvuga ibyo yavuze ati ndi mpamvu ese ubundi uko uko guhohotera Jean Paul bavuga hari uwo Jean Paul yatangiriye mu nzira akamukubita ati ese ihohotera bavuga mu itegeko warihuza gute n'ibyo bavuga ko Jean Paul yahohoteye n'ibyo bavuga mu makuru ngo Jean Paul yarahohoteye ati ahangaha mbona ari ugutandukira ku itegeko kuko Jean Paul ntabwo yigeze ahohotera umuntu ngo agenda amutege mu nzira ari yamukubita jida murye amukubite cyakawe ati ahangaha mu byumve neza kuko itegeko nta hantu ryabangamiwe ikindi kandi ati reka tuvuge ku gutukana mu ruhame ubu turagaragariza urukiko ko haramutse habayeho gutukana mu ruhame bibaye hari icyo Rwanda Media Commission cyangwa se RMC iteganya igihe umunyamakuru yateshutse agatukana already Jean Paul yahise abikora muranzi yesu namitse boy P Onika Suez nkuko nabibwiye nyuma yuko nabagejejeho uko Jean Paul nkundi neza agejeje aha ngaha ku rukiko ngiye kubabwira rero mumbabarire ngiye kuzibabarira ngiye kubakubita inkuru ngiye kubabwira buri kantu kose kabere mu rukiko mbabariraho iyo kawunga yaburetse ku isonga kugira kuko ibi ngiye kukubwira ni ubwa mbere ugiye kubyumva kuko ibibere mu rukiko nka nabyita udushya simbiza n'ibintu bikomeye byita udushyara ariko harimo birimo ibintu bikomeye cyane guterana amagambo hagati y'ubushinjacyaha nabunganira Jean Paul uburwayi bwa Jean Paul bwatumaga yicara kubwira umucamanza ati nshaka ibi ngibi ni ibintu bibaye nakwita ko bitari bisanzwe so ninjiye cyagiye maze kubahereza iriya nkuru hariho Maitre Ibambe Jean Paul aho Maitre Ibambe Jean Paul yatangiye avuga ko nta mpamvu zikomeye zigaragaza ko Jean Paul nkundi neza yakurikiranwaho ibiriya byaha byose akurikiranwaho afunzwe cyangwa se nta mpamvu n'imwe iborudori igaragaza ko ibiriya byaha bikomeye ku buryo byatuma nkundi neza Jean Paul akurikiranwa ari hariya imageragere abantu benshi bakunze kwita i Madrid arongera aravuga ati ikindi kandi nuko Rwanda Media Commission ubwo ni RMC urwego rw'itangazamakuru rwigenga rwo rwamugira inama aravuga ati Jean Paul yagiriye inama ku byaha kuri ibi byaha ashinjwa akurikiranweho bijya bitandukanye Jean Paul amakosa yagiye yakosora bivuze ko kuba Jean Paul yarakosoye ibyo ngibyo by'ubwabyo bigaragaza ko
Jean Paul gukurikiranwa ibyo byaha bitagatumye ajya hariya ahubwo yakwiye kuzangaha abenshi bakunze kuvuga ngo ni mu gihugu aho kuba yajya hariya rero ibyo bya kubikurikiranwa hafunzwe nta shingiro cyangwa se nta buremere bifite byo kuba yabikurikiranwa afunzwe ahubwo ko byagira gute yakurikiranwa asohoka nako ari hanze mbere na mbere akonje bagiye kubwira kabaye naho gashura kuba kari mu kantu nari kagashase gusimbizi mbere yuko iburanisha ritangira Jean Paul yabwiye umucamanza ko arwaye ambusaba kunywa imiti Jean Paul araza nari nicaye ubwo yari ngewe arica witwa niyo uri gukora writing nyuma ihiryanje hari Kenny kuri Dream TV ahangaha ihiryanje yakurikiyeho umugore wa Jean Paul araza umugabaza umugore wati imiti wayizanye umugore aramubwira ati oya imiti sinayizanye aravuga ngo nayibagiye nibagiye kuyigura Jean Paul amubwira ati gira vuba cishwa ngaho ugende uzane imiti Jean Paul abaza ati si kaga teremusi wakazanye umugore amubwira ati nakazanye umugore mu gukora bagateremusi azanye rwa ruteremusi nyari teremusi yakuyemo rya rwa runtu bashira bateka mike barwita ngo iki keto yazamuye cya keto uko zamura cya keto umbabarire gato ndasetse kuko da Jean Paul yasetse Jean Paul yasetse aravuga ati reka reka nawe nkubwiye keto ka kandi kanje genda ukazane Jean Paul akimara kumubwira madamu yashatse mu gikapu Jean Paul asubira imbere y'umucamanza akimara gusubira imbere metre ibambe Jean Paul yisaza abwira umugore wa Jean Paul ibyo ari gushyira mu gateremusi nabyumvise ariko si ngombwa kubabwira ariko ni ibintu bikubiyemo imiti akenshi irwanya ibintu by'ibintu za byabindi abdamanjine n'ibindi byose ubwo mwumve ibintu bibivura byazanwe mu gateremusi mbo umugore we yagiye ajya kubizana ikindi kandi hagezweho ubwo ubushinjacyaha nabwo buvuga ibintu bitandukanye mu mpamvu nyamukuru hari impamvu yavuzwe ko Jean Paul yakwiye gukwirakwiza ibihuha bati twe twaganirije urukiko ko Jean Paul nta nkuru yigeze akora y'igihuha ubwo ngaho ngarutse kubya ibambe kuko nababwiye ngo ni udushya bateranaga amagambo umushinjacyaha yavugaga Jean Paul agatufata oya ati buretse gatoya umva ko ni urubanza rwari ruvangavanze ati twagaragaje gukwirakwiza ibihuha twaganirije urukiko ko Jean Paul nkundi neza nta nkuru yigeze akora y'igihuha kuko byose yavuze mu bintu yabaga yumvise mu rubanza rwabaga rwabaye mu nkiko wenyine bavuga kuri bya bintu byo gukwirakwiza ibihuha ati ni ibintu yabaga yumvise mu nkiko mu manza zigiye zitandukanye za Prince Kid cyangwa se Ishimwe Dieudonné mu manza zitandukanye mu makopi y'imanza zitandukanye n'amakuru yagiye ahabwa n'abantu batandukanye bafite amakuru ku rubanza runaka ni ukuvuga ngo ahangaha uwunganira Jean Paul Maitre bwana Ibambe Jean Paul yavugaga kuri kiriya kintu cyo gukwirakwiza bavuga ko Jean Paul nta kantu kamwe akangaha kaduraka 0.0001% rimwe ku ijana kagaragaza ko Jean Paul yakoze ibihuha kuko mu nkuru zose Jean Paul yavuze first of all cya mbere mu gifaransa ni premier roma Jean Paul ibintu byose yatangaje byabereye mu manza ahantu hagiye hatandukanye Prince Kid yaburaniye ahubwo atigeze abikora mu mutwe cyangwa se ngo abirote cyangwa se ngo abyerekwe deuxième nuko Jean Paul ibyo yavuze yagiye abyumva mu batanga buhamya bw'ubwabo ibyo bivugiye cyangwa se mu makode y'abantu bagiye bavuga le troisième ni ibyo yagiye akura mu makopi urabizi ufite uburenganzira umuntu umunyamakuru afite uburenganzira kuba yajya ku rukiko agasaba kopi agasoma ibyerekeranye n'urukiko cyangwa se n'urubanza ibyo byo rero Jean Paul nibyo yakoze aho ubivugwa ko rero niba yarabikoze gutyo ibyo yatangaje ari byo yumvise mu nkiko mu manza mu byo yagiye akura mu batanga abanyamakopi Jean Paul atigeze atangaza ibihuha na rimwe ati par exemple cyangwa se urugero niba umuntu avuzwe mu rubanza nk'umuntu ushinja mu rubanza Jean Paul yamushakagaho amakuru so umunyamategeko akumva ko nta mpamvu zatuma akekwaho icyo cyaha kuko tuvuga urugero niba njyewe Pion Kasoezi ndi kuburana hanyuma uwitwa Bapfakurera akavuga ko ari we wanshinjije Jean Paul yagenda akagira Bapfakurera akamubwira ati uko gushinja Pion Kasoezi wabikuye he burabura byagenze uku nguku uku n'uku hanyuma Jean Paul nawe nk'umunyamakuru akaza agatangaza ibyo ngibyo yumvise bivuze ko nta gihuha yigeze atangaza ahubwo ibyo yatangazaga ibyo yagendaga akura mu batangabamye ndetse no mu manza ati ikindi kandi ngo Jean Paul yavuze kode z'abatangabuhamya kandi hari aho kode zagiye zivurwa nyine n'amazina yabo ikindi kandi hari ba nyiri makode bagiye ubwabo bazitangariza ndaza kugera Jean Paul kandi yavuze kuri icyo ngicyo aho ndacyari mu kanwa ka Ibambe Jean Paul uvuga ngo
umva pion niko umve ko umunakanwa nuba ngo nagiye mu kanwa ka Ibambe Jean Paul ngiye ndi kuvuga ibyo yavuze ati ndi mpamvu ese ubundo uko guhohotera Jean Paul bavuga haruwe Jean Paul yatangiriye mu nzira akamukubita ati si hohotera bavuga mu itegeko wari huza gute nibyo bavuga ko Jean Paul yahohoteye nibyo bavuga mu makuru ngo Jean Paul yarahohoteye ati ahangambo nari gutandukira ku itegeko kuko Jean Paul ntabwo yigeze ahohotera umuntu ngagenda mutege mu nzira ari yamukubita jida murye amukubite cyakawo atangwa mu byumve neza kuko itegeko nta hantu byabangamiwe ikindi kandi atereka tuvuge ku gutukana mu ruhame ubu turagaragariza urukiko ko haramutse abaye ho gutukana mu ruhame bibaye hari icyo Rwanda Media Commission cyangwa se MC iteganya igihe umunyamakuru ateshutse agatukana already Jean Paul yahise abikora afata ibintu yavuze arabihindura aranabikosora nkuko RMC ivuga ko igihe umunyamakuru yakoze ikosa yibwiriza akabikosora ahangaha naho ndagira kuce Jean Paul abivuze kugira ngo mwumve uko Jean Paul abivuze yemye ashikamye dore ahagaze hagurutse hagurutse kuko umva yarari kubabara yararwaye ntabwo ahagarara yemye ahubwo yarahagaze ameze gutya icyemezo cyafashe kinyuranywe n'ihame ni Jean Paul nababwiye ko ndakanwa ke cyafashwe kinyuranyije n'ihame yuko ukurikiranywe icyaha akurikiranywa adafunze nibyo koko hari irenga yobora ariko tukarihuza n'impamvu yatumye tujurira amwe yaravuze kuyangabara nuko bavuga ko ubundi umuntu wese uregwa akurikiranywa ari hanze cyangwa se adafunzwe ariko ko ari igihe harenga kuyongaba bitewe n'uburemere bw'icyaha yakoze bikaba byatuma akurikiranwa agize gute ari mageragere cyangwa se afunzwe Ibambe Jean Paul yabwiye umucamanza ko Jean Paul arwaye nagakomojo ari nayo mpamvu namwe ubwanyu mwamwemereye ariko ndi kubivuga ngo ndi Jean Paul Ibambe ati bwana ajya bavuresha bwana madame presidente w'inteko iburanisha Jean Paul ararwaye ni nayo mpamvu namwe ubwanyu mwamwemereye mukazi na karagatebe mwakabonye na gatebe k'umukara akakicaraho kugira ngo ibintu bigende neza cyangwa se ataza kuzungira akaba yakwikubita hasi akarwara nk'igihumure tukaba twabara indi nkuru mu rukiko kandi kugira ngo tubare inkuru yo kuvuga ngo Jean Paul yaburanye ugasanga tubaze inkuru ngo Jean Paul aguye igihumure ariko nawe umucamanza wabibonye ubona ko arwaye wambwiye uti fata agatebe mwana wanjye ukicara ahangaha wicare rero ba umetero ukunganira ubundi uburanye umeze neza aha ubwo ngubwo Ibambe Jean Paul akimara kuvuga ibyo ngibyo ubushinjacyaha bwahise buhabwa noneho ijambo risesuye cyangwa se ijambo ridacaga se baravuga bati ngaho mwinegure mwabagabo mwe mureke nsore uko ubushinjacyaha yavugaga ubushinjacyaha mbabarire ahamba ndi kubaye inkuru hari ukuntu mbandi w'umunyamakuru ariko ngahita mba ni umustoritera nkazibara noneho nzivuye mu zindi muziyengo yatajya ati yari yabyambere ndakanyagwa kuko ukuntu yavugaga yari yarukaniye yabanje arakora avuga ati kankorore ati hari impamvu ebyiri z'ingenzi ubushinjacyaha dufite arongera ati ati Jean Paul ntiyigeze agaragaza ko hari ikibazo kijyanye no kuba ibyo akekaho yaba atarabikoze ni nayo mpamvu ya mbere ikomeye kuko atigeze anenga urukiko icyo Jean Paul anenga ni uko urukiko rwemeje ko nuko ni ukuvuga ngo Jean Paul icyo anenga ni uko urukiko rwahamije ko Jean Paul akurikiranwa afunzwe Jean Paul akaba yemeranywa n'urukiko ko ibyo yaba akekwaho yabikoze ubwo ndi mu kanwa k'umushinjacyaha Jean Paul ati ubugenzacyaha cyangwa ubushinjacyaha ntibwigeze bumpamagara ngo bumbure ibyo ni ibyo umushinjacyaha agenda avuga kugira ngo umushinjacyaha ikintu kiyavugaga yavugaga ko Jean Paul yemeye icyaha mubyumve neza ariyo mpamvu mubwira ngo uyu mushinjacyaha yari ariserehe cyane mu rukiko ko ni umugabo muremure w'inzobe kabisa uvuga urabona nkanjye gutya ukuntu mbona sinavuga ameze gutya ubingiye mvuga ameze gutya nkureba n'umushinjacyaha yavugaga gutya areba rwose Jean Paul agacishamo n'ijisho akareba umucamanza ari kubona ko mbere na mbere yameze nk'uhanganye koko na Jean Paul cyangwa se Ibambe uwunganira nkundi neza ati Jean Paul yemeye icyaha urumva icyo yanenze ni uko we yanenze ubucamanza ni uko bwavuze ngo akurikiranwe afunze aha Jean Paul ati sinigeze kureka akazi k'itangazamakuru ngo Jean Paul agenda agavuga ko aho ngaho bivuga Jean Paul nawe yasabye umwanya ha kibazo gatoya ndabona ndamureba
Jarasi Jarasi uzano gatoya nayo nkuvugisha gato Jean Paul ahongaho mucama umushije cyakimara kuvuga ko Jean Paul yemeye icyaha ahubwo we ikintu yanenze ari uko umucamanza cyangwa se ubucamanza bwemeje ko akurikiranwa afunzwe Jean Paul yahise arakara urumva arahagarara aya ndabivanza ngo amunyihanganye ariko atari umuntu bari nkurika musova ahubwo umunyamategeko wa Jean Paul yahise arakara asaba ubushinjacyaha guhindura imvugo kuko ubushinjacyaha bwari bwise Jean Paul umukriminel umunyabyaha umunyamakosa umunyamadega urumva ndivuga ngo imvugo ishinja ibyaha Jean Paul imwita umunyabyaha uvuga ngo umushinjacyaha already yamaze gufata ibyarishira ku gikanu cya Jean Paul kuko yaramwise umunyabyaha kandi burya umuntu abakurikiranwe ryo asaba umunyabyaha uvuga ngo ngaho ewana Jean Paul ibambe saraka aravuga ati ferme votre bouche ou ton bouche kuko Jean Paul si umunyabyaha atasaba umucamanza aravuga ati mbabarira rwose mbabarira kuko nibyongera nshobora guhita mfunga cyakawo nkaba nakiri turi umuntu ahangaha mubwire ko Jean Paul atari umunyabyaha agabanye imvugo yo gushinja iki Jean Paul ibyaha aho ngaho rero na Jean Paul nawe yahise ahaguruka Jean Paul murabizi ntajya ry'amagambo rwose ntajya indi mu muhungu wacu ako gatiba ricyo ko mukarese ahaguruka aterana amagambo n'umucamanza aramubwira ati reka reka ngasi nishimiye uko imiburanishirize iri kugenda aho umushinja cyavuga akamera nka wiyana ijambo akananshinja mukamureka akomeza akavuga umushinja cyaye sasaba umucamanza ko ababuranye iyo nakubwiye mwa bagabo mwe umushinja cyaye ruri hano ndakubwiza ukuri uru rubanza yari yarusomye yariye yanyweye kubyaye sahaguruka yavuga ati aba baburanye nibongera agenda guteza akaduruvayi ndamuka ushaka kubindusha niyongera guteza akaduruvayi cyangwa se kutubahiriza guceceka mu rukiko muhite mubasohora hapfu datinya mugenda ajya barabona udatinya uje cyangwa ati muhite mubasohora nibatongera kubahiriza amahame yo guceceka ahangaha mu rubanza ata amategeko akurikizwa ushinja cyaha buti Jean Paul ntakwiye kwitwaza ko ataza amategeko cyangwa kwitwaza ko arwaye ngakomeza gukora ibi ngibi rero Jean Paul yishe protection cyangwa yishe ubwirinzi bw'umutangabuhamya bati ntitwumva metere aho ashingira avuga ko abatangabuhamya batahohotewe ati bwana metere Ibambe Jean Paul ishyire mu mwanya wa Mutesi Jolly cyangwa w'abandi ndamutse njyewe umushinjacyaha nkwise ko uri mafia ntiwambe turi igipfunsi nk'icya Francis Ngannou ako ni akantu mba nshizemo cyangwa se nk'icyapa kiyawo ati ndamutse mvuze kuri Empoli ntiwankubita igipfunsi ntiwanshyira hasi nka Deniyene cyangwa se ukankubita nka bya bigabo byari hirya bya Roman Reigns uwo nguwo ni umushinjacyaha wibazaga metere metere aciraho ararumira ari imyozi haba hagezwe mu minsi ntihanagure gatoya hari igihe umuntu aba ari nkuru akabiri cyuya se muri mwazangure bana we ako ntari binda ziba so hasa kurikiraho Jean Paul nkundi neza ubwo ngubwo nuregwa cyangwa se urimo kurikiranwa ibya ashinzwe urumva Jean Paul nkundi neza yegeye imbere ahaguruka muri ya ntebe aravuga agira ati umucamanza mbere na mbere mbere ko Jean Paul avuga yamusabye kurasa ku ntego kuko umushinjacyaha yatinze pe yarambiranye umushinjacyaha yavuze ibintu byinshi aravuga natwe tugera aho turarambirwa rero umucamanza yabonye ko umushinjacyaha yavuze igihe kirekire ahita avuga ati Jean Paul uvuga gahe gato urase ku ntego Jean Paul ati mbere na mbere sinigeze mvuga ko nashimishijwe n'icyemezo cy'urukiko rw'ibanze ikindi ni uko ibyaha byose ubushinjacyaha bwatondekanije icyaha cyo gutukana mu ruhame kivuga ku ngingo ya 21 byanishwe iminsi 15 RMC amahame yayo yo kuva mu mwaka 2014 aho ngaho barankosoye nanjye ndihana mu buryo bugiye butandukanye kuva muri 2022 nagiye mbihana ndetse n'iyo nkuru nagize gute nayisubije mwabagabo mwe rero ngaho mwumva akantu gakomeye ndaza kugeraho ni uko Jean Paul yashinje RIB Rwanda Investigation Bureau
ugaho uzigira cyaha angana ho Jean Paul yabaye nk'umuntu urukubita kawukuntu kuko anga yarushinjije anga muri dossier naho haje muri ibu ubwa mbere ngira abonye umuntu aburana agashinja ribuko nayo iri mu bantu batumye afungwa bitewe n'impamvu hari ibifitemo ngo bifitemo inyungu Jean Paul ati mwibuke radio yitwa ubuntu butangaje hari umugabo watutse abagore icyo gihe Rwanda Media Commission cyangwa RMC yasabye ko iyo radio ifungwa kandi ntibyigeze bijya mu nkiko ati nayo mpamvu rero cyacyo kure cyo tukana mu ruhame aho ngaho kuba umushije cyabo uvuga ngo RMC surukiko cyangwa se ntiyacimanza RMC bifitemo ufite nange ndabyemera neza surukiko atari ko hari ibikorwa bimwe na bimwe RMC agenda gikiza niyo mpamvu iyo radio ubuntu butangaje ngo bitagikora kandi byahereye aho ngo biturukaho kubera ko umuntu yari yatutse abagore ariko ubu ngubu radio ntihigikora ikindi kandi RMC yagiye yakira imanza zitandukanye z'abanyamakuru bitewe n'amakimbirane yagendaga cyangwa se yabaga yabaye hagati y'abanyamakuru runaka RMC ikagenda ibica ibyo byo turabizi ati dore nanga mfite agatabo kirofase barore yampaye kirofase barore yasinyeho karimo ayo mahame yose mwabaza kirofase barore hari ibyo RMC yagiye ikora bitandukanye ikagenda ica imanza zitandukanye ehe ati sinzi impamvu rero icyo cyacyo cyo gutwara mu ruhame cy'iminsi 15 bakomeza kugenda mukinzirikaho kandi ari musi genda bikemura ati ushije cyane nk'aho bwafashe amahama agenga RMC bukayatesha agaciro atangara ushije cyabo bibazwe ko ufata urwego dukorera urwego tubarizwa rwa RMC ukabutesha agaciro amahame arugenga bukumva ko ntacyavuze bukumva ko bugomba kugendera ku mahame yabwo gusa ati ariko ikindi cyuko navuze amakode yabatanga bahamya mu cyemezo cyabaye tariki ya kabiri ukuboza 2022 cyarekuye ishimwe dodo cyangwa se penskrid hari aho umucamanza avuga umwe mu bakobwa wafashe amajwi ishimwe dodo ni penskrid yavuganye na Mutesi Jolly wanakabaye no bati uwo mukobwa ubwe yakabaye ari nawe undega kuko ariwe natangarije kode ati yanakabaye ari undega nawe ajya gufata amajwi kidi yahaye Mutesi Jolly yaramusabye mwumvise imvugo z'abo bakobwa wahita ubona Mutesi Jolly wari we aho mvuga ngo ikirero aho yavugaga ko kuba ngo yatangaje amakode y'abo batanga buhamya bigafatwa nk'aho yarengereye ubusugire cyangwa se yabangamiye abatanga buhamya ati mwumvise ukuntu umucamanza cyangwa se mu rukiko byavugwaga ngo ni Eric bagiye gusinda musuza cyane Eric akomera cyane komera ati aho ngaho kuba rero naravuze kode zabo nuko no mu rukiko uko byatangazwaga babivuga amazina yabo yataga uyumva aho ngaho yese avuga ati nshinze akadomo ati mu kwezi kwa 11 RMC yarampamagaye ubwo muri 2022 banyereka ibiganiro nakoze n'amakosa arimo ndabikosora icyo gihe kandi nk'uko Jolly mu kirego yatanze aregera RIBU byarangiye bigeze muri Rwanda Media Commission amakosa arakosorwa ati birashoboka ko ahari ubushinjacyaha budaha agaciro RMC kandi nta hantu Mutesi Jolly yigeze agana inkiko avuga ko ati atashimishijwe n'uko atanyuzwe n'ibyo RMC yakoze ati tariki 16 nibwo natawe muri yombi mu gihe watanze ikirego yagitanze RIBU yamfunze ati RIBU ntiyaba yarasabye ahangaha rero ngo njye kwagera kamende ahangaha mu mwitonze gatoya rimwe abagabo mu kuvuga ngo Jean Paul angaya ashinja amakosa RIBU ati gute ati RIBU imfata ntago ikirego cyari cyagatanzwe RIBU yaramfashe ikimara kubona ka kavido navuze nti Mutesi Jolly congratulations enjoy fata pizza wowe nakandi gushyiramo ka ryose kugira ngo mwumve neza fata burger fata agira nzoga inyobwa n'abakobwa bahita ngo icyayindi wa muntu aya hari ya ntuza aririmbye wo muri Zambia amarura Henry Robert aririmbye fata amarura fata Hennessy ati ibyo ngibyo nyuma kubona ko nakoze amakosa nabikuye mu nkuru none RIBU ishingira kuri TikTok ishingira kuri Twitter ngo kubiganiro byakozwe cyane n'umugabo witwa Godfather ndetse n'umukobwa witwa n'umugore nako witwa Sylvie ati RIBU ikimara kumfata yagiye mu kiganiro bibura RIBU ati Jean Paul ko turi kubona video yari hanze tukaba turi kubiba biri Jean Paul ati nyine nasanga nakoze amakosa ndabireka ati hanyuma RIBU yabonye ko imeze nk'itsinzwe cyangwa se nta kintu kimfatisha ifite ati na amakuru ntahagazeho mu byumve neza atari ko kuri nongo yari kwijana nyahagazeho ko RIBU yasabye Jolly ari yasabye Jolly kundega kugira ngo kora ko RIBU yari yamfashe itamera nk'ayisebye ubu ni Jean Paul abyivugiye sport kuri kubivuga
ati rero Ribu ni nkaho yasabye Mutesi Jolly kugira ngo ndege ukumfata kwa Ribu kugira ishingiro hanyuma mfungwe cyangwa se nkurikiranwe ati kuko iki kigego cya Jolly cyaje nyuma yuko Ribu imfata Ribu yari yafashe urete ati hanyuma Ribu kugira ngo itaburi imenyetso cyangwa se itamera nk'isebye ngo yifashishe Jolly kugira atange ikirego imfata ibyo ni Jean Paul wabivuze sinye mwene Kamaru bivuze ikindi kandi Jean Paul yemeye ko yagize amaranga mutima kuri Mutesi Jolly kandi asaba umucamanza ko nta handi hantu ati umucamanza ni umugore uko bavuga president ati umucamanza mpagararanye ikigongo imbere yawe nkubwira ko nagize amaranga mutima nkabwira nabi Mutesi Jolly ariko ndakubwiza ukuri ko nta handi hantu nzigera mvuga ukuntu Mutesi Jolly n'izina ryo do sinzi cyane nongera kuri hungutse muri akanwa kanyango risoko uf rijyano hanze ati kuko ndabona ndabona muvugaga muri mu birego bye na kid atari ko nahandi rwose nzongera kuvuga Mutesi Jolly Jean Paul akibara kuvuga Maître Ibambe Jean Paul yavuze ku kantu aravuga ati nkuko raporo y'uburenganzira bwa muntu yabivuze mu Rwanda mu magereza mu Rwanda ngo harimo ubucucike niko Jean Paul yavuze ati rero kubera ubwo bucucike uri mu magereza mu Rwanda ndasaba ko rwose Jean Paul nawe atakomeza kugenda yongera ubwo bucucike mu magereza mu Rwanda ahubwo nuko Jean Paul yarekurwa kugira ngo turusheho gukumira ubwo bucucike mu magereza yo mu Rwanda tuzayisaguruka rero umucamanza mutanga se uhagarariye inteko iburanisha aravuga ati ibyo mwavuze mwese nabyumvise ati so icyemezo kizasomwa tariki 7 Ukuboza 2023 ubwo tariki 7 ubwo muzamenya niba Jean Paul kimeze cyo gufungwa iminsi 33 gateganya gikomeza kugumaho cyangwa se gikurwaho n'urugendo TV nje nitwa P Onika Suez ni Kisi Hambaga katarero katabuga ari insoro hose ashimwe pfundi mashaba project piso mbere bwa dano mana ho mugisha kandi komeze barinde ciao ciao Jean Paul amahirwe masa kuri wowe.